Muri kwivunira n'ubusa. Mbwira ko unkunda. Muri kwivunira n'ubusa pe. N'ubundi ngiye kuba ari kubatereta by'ifoto, kuko genda. Nyine uranyumvira. Ndi ikiremba. Igiki? Ndi ikiremba. Iki? Kabisa. Ubwo rero urahura timaje turangije senior six, waranze kuba mu rukundo. Ndaguha urukundo se? Uri imibare. Oya, ngaho ngera uvuga ati nta rukundo nzaguha. Ntabwo nakundana nawe. Njye nta rukundo wawe. Reka reka. Nakubwira Aho ati gukundana nawe nakundana na Munganya Inkoko. Munganya Inkoko ntushaka ko mukunda. Mbaza. Uriya mu rukundo ntabwo urumva, njye ndi sérieux, ndi sérieux. Ese kandi urakumuriye? Njye Ko nakumye urukundo? Urukundo ntirugurwa. Mu wa gatandatu turarangije, nshaka gukundana nawe kandi ndi sérieux. Urukundo ntirugurwa, urukundo rurizana. Turakundana, ntabwo dukundana. Uretse gato, ndagukunda ariko gake. Gakeya? Bigira cyane, nshaka kubigira cyane tugakundana. Urankunda? Mfata ku rutugu, nyambira. Mfite chérie. Ndavuze ngo nyambira. Hari ikindi? Vuba vuba, koma ku itama hano, gira vuba vuba. Nawe ariko uri kungora, uri kungora, ni ukuri kw'Imana. Nonze. Waba naguhobereye nagize gute? Nashakaga kugusoma ku itama. Eee, nsoma. Mwa. Nsoma ku itama mbyumve, mbyumve. Mwa. Eee. Urankunda, ntabwo? Nagenda. Unkunda? Ujya he? Mu rugo. Kuko uyu munsi isaha ubwo utari bunagende, turararana. Nizere ko byo ubyiteguye. Nakubwira ati ubu ngubu nta mikino ihari, papa. Kurarana kandi? Nta mikino. Turararana amajoro abiri. Abiri. Kandi nabyo kumbwira ngo uraruhutse, ngo ibiki n'ibiki. Ayemeye, nushaka ugere Nakubwira nzagukubita. Ah, basi Nta mikino mfite. Wanditse, wambabariye ko nabyemeye byose, nta na kimwe kivuyemo. Sawa. Nzaza ejo. Ugiye? Uno munsi. Ugiye he? Ndatashye. Ugiye? Uzi ko nagukubita ukajya wireba ukiyanga? Ngo uratashye. Hasigaye iki se? Ngo uratashye, niko uri kumbwira? Mhm. Ngewe ntaha? Reka reka. Bwambwira umwanzuro nyine, twavuganye ko tugiye kujya kurara. Twagenda. Ubu? Buse. Ariko kuri gushaka guseka, urabona ibintu ndi kuvuga bisekeje? Oya. Njyewe narakubwiye tukiga, narakubwiye uti twige nubwo tutaramara kwiga, hasigaye iminsi mike. Nakubwiye ati nkunda dukundane mu kigo, urabyanga nyine. Bizagenda bikugaruka ubireba. Nagukunze. Yewe, wankunze. Ni sawa. Ubwo se? Sawa. Ubwo se? Sawa. Sawa, uri kuyibwira nde? Wowe. Iki? Wowe. Ko mbona uri kuntera impuhwe? Ejo. Ndagukubita. Ejo nzaza, ejo. Byari kugiye he? Ejo. Umva, byanga bikunde nzaguhiga nkubone, birangire ubaye uwanjye. Umva, wari uwanjye forever, nagukunze kuva kera. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and Ehe, ariko sha bite? Ni byiza. Uvuyemo hariya gukora iki? Icyo nawe mvuye gukoramo cyose. Utambwira ko uhaneye. Ntago maneye wowe. Utambwira ko uhaneye, wayaheha, wayaheha. Ni mwe mugenda mwangiza ibidukikije. Umve, mvaho muko. Reka ubonye maneye njyewe? Tugende yanyereka. Tugende. Genda uyirebera ibyo byanda byawe uri kuvuga. Dore wibagiwe no kwiheha mbivuga. Biki? Bivuga rwose. Nese mukoreka mbwiye ukuntu uva iwanyu ukazenguruka ukavuga ngo nje kurinya mu gihuru, cyangwa noneho nyura ngiye no ku ishuri tu. Ahantu nyura ngiye ku ishuri uraje urahaneye, njye manyura amasaza nzeho. Ese wabibonye ko maneye? Tugende unyereke amabyino ye nyakurisha. Wageze ukajya kuyirebera mani. Kandi uri kuzanaho Umve, genda ubugambo. uyirebere unamveho. Kandi uri kuzanaho ubugambo. Ntanashingukeho. Ubwiye uti niba wahaneye turabipfa, njye nta kuntu wannya ahantu ngenza amanyura nyuma imiti itanyureho ibisazi bimukurikire, kuko habaye iki? Warangije kwikaraga se mada? Kuko habaye iki? Umve. Kuko habaye iki? Mbabarira. Njye nyura ahantu nyine tu. Mbabarira. Amasazi ankoreho. Mbabarira pe. Nari narabuze abantu baninya muri iki gihugu. Umva, tugende, tugende uyanyereke. Daya wenda naguhereje nageze aha ngaha akantu nitwaje nakihoreye. Numvise ariko bavuga. Reka nkazane. None se Oya, ndi indaya. ukagira ibintu. Oya, ongera ubivuge, ndi indaya. Naguriye. Ntabwo bakubwiye se ko ndi indaya? Bimbwire man, bimbwire. Narabahakanye, narabahakanyije ngo Njye ndi umwana indaya man, ndi indaya n'abantu bose Ntabwo. babivuge Mbese nyine, babikubwire man, njye ndi indaya man, njye ndi indaya nyine. Wowe gumye ubimbwire, ndi indaya. Naguriye. Ikintu mfite man, n'abandi nzabikwereka ko ndi indaya, n'ubundi nzawukuramo. Gatandatu. Ubundi buretse gato. Ubundi kuki wari wambaye inifomu? Harya ntabwo nari nabikubwiyeho. Mbwira se, umbwira ibi. Iby'inifomu, umva rero ukuntu byagenze. Buriya gihe niga mu wa mbere segonderi, nakundaga inifomu cyane. Ukunda inifomu ni Ku buryo- kimwe, rega nta muntu utazikunda. Mbese twe ni twiza. Njye narazikundaga rero byatari kurenza n'abandi bose. Nibwo naje kuvuga ati rero ubundi wazajya niyambarira imyenda y'inifomu kubera ko nayikunze. Nuko kugira ngo niba navuga ngo mugaruke ku ishuri nzahite ncayo bitiriwe bingora. Cyangwa nta yindi myenda ugira? Ndayifite myinshi cyane, nyinshi, varize iruzuye. Rero niba ushaka gukomezanya nanjye, izo nifomu uzazikuremo. Sha, ndabizi ntabwo wanyanga, wankunze Ntabwo kuva nanditse kera. gukwawe. Niwe wansabye urukundo, ubu se wanyanga gute waransabye urukundo? Usubize ute muri mujyi wa Kigali niba hatarimo abandi bahungu bakureba? Nibyo utangiye kwigira kubera ko naruguhaye, ntakwisubira nyine, ntabwo nakwisubira, ndabyumva. Wareba ukabona se urusubiranye nabi iki? Have se udatuma nisubira, ariko ndagukunda cyane. Erega ufite akabiri keza kanyerera. Ako se chérie, kuki unyiyaka? Wenda akubwiye ngo ninongera guhana wambaye ibyo nifomu, ntuzongere kuvugana nanjye. Gusa iby'iniforume se, ndagura iniforume ubundi nzubake gute? Ntayo kugura iniforume se ntabwo nayagura umucanga nkaba nkuteretse hariya? Ariko abakobwa namwe ntimukagire ibyo ngibyo, ntabwo uba ubizi wowe. Icyo nkubwiye cyo ni amagambo uri kwivugishwa. Se ni icyaha. Iki ngiki se, iki ngiki. Wowe nshinze uruwaye. Dore mva, nawe ndi inzu yawe, sibyo? Ubwo ngubwo rero No. tuzaba duhura cyangwa Kabishywe nyine tu, unyanga waranze kunkunda. Wowe uba ufite n'uyu inziza amaraya mukundana. Umva, reka nkubwire wa mukobwa we, reka nkubwire. Mwirwana. Oya, njye ntabwo wantwara umugabo ngo bigende gutya, reka reka. Abagabo mu mpera. Reka nkubwire, akaba ari wowe dukubita b'imbere. Njye ntabwo wantwara umugabo ngo bigende gutya. Yaranyanze nyine, yeee, yaranyanze nyine. Wari wahisemo uyu Nabizi. andusha iki? Irebe. Sawa. Irebe. Turabireba. Usibye ibisuko bikugira umuntu, hari ikindi kikugira umuntu? Turabireba, urahitamo nyine, wikigira gutya, urahitamo, turabireba. Iki? Wowe kuri kwigira gutya ubundi ubaye icyo wafashwe Mbese ni ariko reba. ibintu byo kurwana mu byihorere, Reba, reba. reka mbere ukuntu tubikemura, sibyo? Ariko chérie, nawe si ngenda kubwira uti Chérie wawe- ndakubwira ngo umbwire ngo Chérie wawe urankunda. ni Ntabwo Chérie wawe ninde hano? Ntabwo ndi chérie wanjye, chérie wanjye nguyu. Chérie wawe ninde hano? Uranyihakanye, uranyihakanye sha. Gare ibeshye. Uranyihakanye, dukubitane. Wowe uri chérie wanjye. Uranyihakanye. Uwo nawe Nyine mbwira niba unyihakanye. Komeza kunkubitira chérie. Naramubwiye, reka mbabwire tworoshye ibintu. Waranyanze nyine, ngenda Akundi kiga bakwita. uranimuka uransiga. Bakwita muri kumena amaso, muri kumena amaso. Bakwita. Umva Njye nitwa Uwasana, nubwo umva se. bikureba wowe. Muceceke. Kareba Muceceke. ibaye. Iki? Muceceke. Iki, vuga. Ceceka nawe, ceceka. Vuga. Ase mu biki? Muceceke mbere ukuntu tubigenza. Ngavuga ibyo uvuga Uko kwa kunyange nyine ariko. Urankunda? Aho nawe. Urankunda? Anyange, anyange. Nicyo wakangaho bimba. Anyange. Yitwa Urankunda? Kanyange, ndi umukobwa. We wazi ibyo ugasubiza ibyo wakubaza. Urankunda? Nese naba ndi kurira nagukunda, nyanga. Mwese murankunda. Nyanga nyine, nyanga. Muri kwivunira Mbwira n'ubusa. ko unkunda. Muri kwivunira n'ubusa pe. N'ubundi igiye kuba ari kubatereta by'ifoto kuko genda. Nyine uranyumvira. Ndi ikiremba. Igiki? Ndi ikiremba Iki? kabisa. Ubu nta kintu kijya kiba. Pi naragerageje. Umwanya wanjye Ntaho nageze. watashye. Ngani mwe muganira ntaribi mukanga. Mufata mujyana. Ndamujyana. Genda muganire. Jyana, ndamujyana Nubwo nyine. nigushaka, genda muganire ibyunguka wakiremba. Ya reka abakobwa yandebe unkunda none mwese mwamwishakira kubomorwa muragaceza.